Ese noneho guys, biri buze kuba byagenda bite ko mu rugo rwa Bijiyobija amakimbirane akomeje kuba yose, aho Bijiyobija akomeje kugirana amakimbirane n'umugore we, aho barimo gupfa ko Bijiyobija arimo kujya mu bagore, akaba ari gutereta abandi bakobwa kandi afite umugore? Nicyo kiri gutuma umugore we rwose bitamunezeza, aho mubonye ko yari agiye no kwahukana, ariko kubwo gukunda urugo rwe akaba atarusiga, yahise yongera aragaruka. Bijiyobija arimo aramushinja ko yanze ko baba babyarana undi mwana, akaba aribyo biri gutuma ajya mu bandi bagore, ariko umugore we nawe akavuga ati: "Ntabwo nakwemera ko twabyara undi mwana ntari namenya umuntu wari wandoze kuri iriya nda ya mbere." Murabyibuka neza ko icyo gihe yari afite inda ya mbere yahuye na pasiteri aramusengera. Muzi ko yari atwite imyuka mibi, ariko pasiteri yaramusengeye imyuka mibi ihita imuvamo, akaba anavuga ko atagomba kuba yakongera kubyara kubera ko Bijiyobija rwose arimo kumuhatiriza, ndetse akaba ari no kuja mu bandi bagore, akaba ari gutereta abandi bakobwa, kandi anavuga ko batagomba kuba babyarana batari bajya mu murenge ngo babe basezerana byemewe n'amategeko. Ariko Bijiyobija nawe muri kubona ko ari gukomeza kuba yamubera ibamba, akaba atamwemerera ko rwose bajya mu murenge ngo babe basezerana. Nongeye kubaha ikaze, bakunzi ba filime yacu bita Dadev. Nsaba weho ugeze kuri channel bwa mbere gukanda subscribe, ugakora no kunzogera kugira ngo dukomeze kubana muri kiganiro 5 kuri 5, kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza. Twiganira kuri filime yacu bita Dadev. Murabona ko ari filime iryoshye cyane, filime y'ibyikango. Murabona ko ari filime iri kugenda ica ibintu hano hanze aha ngaha, iri kugenda itrendinga. Murabona ko ari filime imeze neza cyane, kandi ndabizi ko muyikunda muri benshi. Niyo mpamvu rero mba natanze umwanya wanjye, nkaza hano ngo tube twaganira kuri filime yacu muri iki kiganiro. Njye banyita Jimmy uri kuganira namwe. Uyu ni umwanya rero wo kuganira kuri filime yacu bita Dadev. Murabona ko rwose mba nahageze kugira ngo tube twaganiraho ku bintu bimwe na bimwe byagiye bihaba. Mbasaba gutera comment mutubwira uko ibintu murimo murabibona, kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza. Nibutsa wowe utarakanze kuri buto ya subscribe, uyu niwo mwanya mwiza wo kuba wayikandaho kugira ngo ibiganiro ujye ubibona mu ba mbere, uko dushizeho ibiganiro ujye ubibona, ndetse na filime ube wayibonera ku gihe, kugira ngo ube wakomeza kuryoherwa tureba filime yacu bita Dadev, kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza. Murabona ko uyu musaza Bijobija rwose mu kujya mu bagore kwe akomeje kuba yabiteramo intera. Murabona ko ubwa mbere mwabonye ko yari ari gutangira gutereta Isimbi. Situzi ngo ibi bintu bizaherera he. Reka mbararikire kugira ngo dukomeze turebe filime yacu, kugira ngo tumenye aho ibintu bizahererera. Ese azaba yava mu bagore abe yakumvikana n'umugore we, ko tubona ko ubwumvikane mu rugo rwabo budahari? Ese bazaba bakumvikana baganire ku kibazo gihari, babe bamenya umuntu wari waroze uriya mugore kuri ya nda ya mbere, ndetse babe banatekereza ukuntu baba babyara undi mwana? Ndabashimiye, nkomeza kubibutsa gukanda subscribe hano kuri Jimmy Media Official kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza.